yifitemo imbaraga zitangaje zo gukora afite ubushobozi ashobora kuba atiyizeho ariko arabufite bwo kuba yashobora amashanyarazi harushobora kurira ipoto icyo ni kimwe mu mirimo dukora harushobora ndetse gukora n'indi mirimo yindi itandukanye kuko muri rega harimo imirimo myinshi hari isaba imbaraga z'amaboko abadamu bose bashobora kuba batazifite ariko harimo indi mirimo itandukanye bashobora gukora ntago bagomba kwitinya rero tugomba kwitinyuka tugakorera ikigo cyacu dufatanya nacyo kugira ngo u Rwanda rugere ku ntego rwihaye n'ubwo tunakura twari tuzi ko ari ibintu bikorwa bigomba gukorwa n'abagabo ariko mu by'ukuri ntabwo ariko bimeze kubera ko mu ishuri nkanjye nka motivation cyangwa aho nabikuye ni ukumva kubera iki biriya bintu ari abagabo bonyine babikora kandi twigana twicaye muri class turakora imibare turakora fisike kubera iki ari abagabo byo bonyine kubera iki njyewe ntashobora gukora cyane nanjye nkaba nabikora niyo kwa nuko nyine kamutije ndavuga uko reka nkore uko nshoboye kose ndebe noneho niba nanjye nshobora kubikora nicyo cyonyine so nagira ngo gusa mbwire abandi bantu b'abadamu cyangwa abakobwa ari abiga ibintu bijyanye na siyansi cyangwa n'ibintu bijyanye na tekinoloji bose mbabwire ko ni ibintu bisanzwe abahungu ni basaza bacu tuba twicaye twiganye twiga imibare twiga mu mafisike twiga mu ekwasiyo tubaragi ni ibintu bisanzwe rwose ntibashirike ubwoba baze bakomeze bige bashyireho umwete ariko kandi hari ikintu cyitwa commitment nanone bagomba kuba bafite kuba uri committed uzi ikintu ushaka burya uretse n'ibyo amashanyarazi n'ibindi byose ariko iyo umuntu wavuze uti babe committed bavuge bati biriya bintu nanjye nshobora kubyiga kandi bagire discipline muri byo ibintu byose ukoze iyo nta discipline ushyizemo biba byapfa icyo nababwira nabagira inama ari abakiri mu mashuri ari abakobwa batoya bakiri mu mashuri ari abadamu bagenzi banjye dufatanyije muri uyu mwuga dushyiremo imbaraga rwose dukomeze tukurubine ko bishoboka n'abandi bari inyuma ari abakiri mu mashuri tubabere icyitegererezo kuko birashoboka rwose thank you.